Kayini, Kayini, amaraso ya bene so arataka, aratakamba. Kayini wo mu Rwanda. Kayini, Kayini, amaraso ya bene so arataka, aratakamba. Kayini wo mu Rwanda. Reka mbabwire ibyabaye ino Rusenyi ya Kibuye iratikizwa. Mbese iyo ndege yari yaguye he? Inka z'iwacu ndetse na rwa rutoki, ikawa mbese nazo zabaye ibyitso. Imisozi yose inzu barazitwika. Mbese iyo ndege yari yaguye he? Ababyeyi bacu babatwara mu byitso. Mbese iyo ndege yari yaguye he? Mwagiye tubakunda bavandimwe, duhora twibuka ya minsi y'agahinda. Imisozi yose yuzuye w'imirambo. Mwagiye tubakunda bavandimwe, duhora twibuka ya minsi y'agahinda. Imisozi yose yuzuye w'imirambo. Ku ngoro y'Imana habaye ibagiro, kuri Ngoma ku misiyo naho abari abashumba bahindutse ababazi. Ibyahabereye n'agahomamunwa ku Mubuga, kuri paruwasi, ibyahabereye n'agahomamunwa ku Murangara, ku butaka bwejejwe, ibyahabereye n'agahomamunwa ku misozi yose ya Bisesero, ibyahabereye n'agahomamunwa ku kiyaga cya Kivu. Mpora mbabwira ibyahabereye n'agahomamunwa. Mwagiye tubakunda bavandimwe, duhora twibuka ya minsi y'agahinda. Imisozi yose yuzuye w'imirambo. Mwagiye tubakunda bavandimwe, duhora twibuka ya minsi y'agahinda. Imisozi yose yuzuye w'imirambo. Turabibuka Abega ba Gisunzu, Abanyabyinshi ba Nyabitare, Abatuku ba Gasharu, Abakono n'Abashambo ba Murangara, Abacyaba ba Rubyiro na Kaduha, ndetse n'Abashambo ba Rwakamuri. Iteka tuzahora tubibuka. Abega b'Igihira, Abasinga n'Abanyiginya b'i Rwamiko, Abanyiginya ba Bikenke, Abega ba Ryaruhanga, ntibagiwe namwe Abega n'Abasinga bose ba Mubuga, ndetse n'Abega ba Rwamiko, ntiduteze kubibagirwa. Abacyaba, Abagege, Abasinga n'Abatora b'Ijurwe, Abagesera n'Abega b'Ikizibaziba, Abahima n'Abanyiginya ba Nyabitare, Abaka b'Ikizibaziba, Abatora n'Abega ba Gitwa, Abega n'Abagesera ba Gasharu ya Jurwe, Abanyiginya ba Nkotsi na Bikora. n'Abahima ba Gahabwa, ubupfura bwanyu ni umurage kuri twe twasigaye. I Kagabiro ntituzibagirwa imiryango y'Abasinga n'Abanyiginya b'Abagina ba Gitwa, Abanyiginya b'Abagina ba Gasharu, Abanyiginya b'Abagina n'Abanyakarama, Abanyiginya ba Kivumu, Abega bo muri Gasharu ya Kagarama, Abasita n'Abanyiginya b'Abagina ba Buhari, Abajongi b'i Nyabinyenga, Abakono b'i Nyagahinga, Abahima bo kuri Nzoga, Abakono b'i Rubondo, Abahima ba Gitwa ya Rubondo, Abasita n'Abatora b'i Nyabinyenga, Abagesera b'i Nyakagezi, namwe Bajongi bo kuri Nzoga ya Mweya, ntiduteze kubibagirwa. Muri Gishyita reka twibuke imiryango y'Abega b'i Musebeya, Abahima n'Abanyiginya b'i Nyabitare, Abasinga, Abega n'Abakono ba Kirunga, Abega ba Nyirambogeri, Abavuyanga ba Muhuhuri, Abacyaba ba Musasa, Abarindi ba Nganzo, Abacyaba ba Kigarama n'aba Rwabirembo, Gasharu ya Musenyi, Kika, Bugina, Murambi no kuri Gitwe, Kazirandemwe na Rurebera aho byatangiriye, Cyimbo, Buhoro na Munanira bya Mpembe, ntituzibagirwa imfura zaho. Twibuke imiryango migari y'i Nyarutovu, Ikigarama cy'Abadaga, Ikigarama cy'Abagege, Rwabaruma, Cyamaraba, Uw'Ingabo, Ikagari, aho hose hasigaye ingerere. Abaguye ku Muyira na Nyabiraro, Bunyangingo ku Mugote na Gitabura, ab'i Muhingo na Nyamasovu bya Rubazo, iteka tuzahora tubibuka. Mwagiye tubakunda bavandimwe, duhora twibuka ya minsi y'agahinda, imisozi yose yuzuyeho imirambo. Mwagiye tubakunda bavandimwe, duhora twibuka ya minsi y'agahinda, imisozi yose yuzuyeho imirambo.